ngo abayisilamu ngo kuva FPR yafata ubutegetsi ngo yabashyize imbere ngo yarabashimye none ngo irabibasi. Ibyo ni ukurangaza abanyarwanda, ibyo ni ibintu bakora gusa babyita tautologie mu gifaransa, ni ibintu byo kuvuga gusa kuko nibyo bibatunze. Ibyo ni amazimwe mu bujajwa, ni ukujijisha abantu, ni ukugira ngo abantu barangare. Leta yibasira abasilamu ipiki nabo. Umwana wanjye uwo ari we wese abaye birashoboka umuntu uri mugari njye nakwitandukanya nabo. Hari benshi tuzi bafite abana bari muri ibi bintu babaye no mu nzego z'ubuyobozi, maze iminsi n'ababona babyihunza, ariko ntabwo ari byo. Kwiye kwemera uti naribeshye yaranshitse. Nongeye kubasuza mwese abakurikiye Ukwezi TV muri mu bice by'u Rwanda bitandukanye n'abari mu Rwanda rwo hakurya, ndavuga diaspora mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isigiye itandukanye. Mwese tubashimira ko mukunda kandi mukurikira ibiganiro bya Ukwezi TV. Uyu munsi tugiye kuganira na Assoumani Niyonambaza, umuyobozi w'ikinyamakuru Rugari. Ni umuntu dusanzwe tuganira duha ibitekerezo ku ngingo zitandukanye, ariko uyu munsi nshaka twibanda cyane ku bintu bimureba. Ntabwo bimureba nka Assoumani wenyine, ariko birareba community abamo y'abayisilamu, ariko bikanareba igihugu cyose muri rusange. Mu minsi ishize mwabonye abantu berekanwe na polisi bagera kuri 13 bakekwaho ko bateguraga ibitero bagombaga guturitsa amazu atandukanye hirya no hino mu mujyi wa Kigali. Nyine bakaba bakurikiranweho ibyaha by'iterabwoba. Aho hose y'ubumvise n'amazina, kuko amazina y'abayisilamu tutatubiyumva, uretse ko nabo babyivugira, usanga ari abayisilamu. Ariko kandi hirya no hino ku isi dukomeza kuvuga ngo abayoboke b'idini ya Islam bakomeza kuvuga ko Islam itabigisha ibijyanye no gukora iterabwoba. Biriya bintu bituruka hehe? Irakoze Theo, nta icyambere bibanze byumvikane ko ntabwo ndi umuvugizi w'abayisilamu n'ubwo ndi umuyisilamu. Kandi ni ishema ryanjye, ni uburenganzira bwanjye, noneho by'umwihariko mu gihugu cyacu gifite leta iha uburenganzira busesuye buri wese ku bijyanye n'imyemerere. Icya kabiri, ngiye nk'umusilamu mpagaze ku maguru yanjye abiri, nta bumenyi mfite cyane bijyanye n'idini, kuko hari abamenyi b'idini, hari abayoboke b'idini. Icyo nzi nemera, narwanira, nahagararaho n'amaguru yombi, nuko Isilamu ari idini y'amahoro. Ni nacyo Isilamu bisobanura rwose. Isilamu bisobanura amahoro. Rero yego ni ikiganiro turaganira, ariko ubundi rwose ntakubeshye nakubwira ko bari abantu nge ntabatindaho, ariko kubera impamvu zikomeye cyane z'umutekano w'igihugu, w'ikiremwa muntu, umutekano w'Abanyarwanda, umutekano w'isi, ikiganiro ndagikora. Ubanze wumve ko bariya abantu ibyo bakora, wenda hari abashobora kubisobanura kundusha, ariko ibyo bakora ni ibiri mu nyungu zabo, ariko nkongeraho ngo inyungu zishobora kubashyira mu kaga, kubera ko tubivuze neza mu magambo yumvikana, ni ibyihebe. Ikihebe ni iki? Ni umwiyahuzi. Ushobora kwiyahura ariko bikarangira urangiriye aho ngaho nawe. Ntabwo nzi niba ari bafite ibibazo byo mu mutwe, hari ababisobanura, hari abisobanukiwe kundusha.
ariko mu ijambo rimwe nk'umusilamu. Noneho by'umwihariko nubwo wavuze bariya abantu baherutse kugaragazwa na polisi, tunashimira cyane polisi y'u Rwanda n'izindi nzego bafatanya z'umutekano z'iperereza, dushimira cyane, tunaboneraho kubwira abari bo bose, uwo ari we wese, ab'umunyarwanda ab'umunyamahanga, iki gihugu gifite inzego zikireberera, kuko kigeze gupfa, uru Rwanda rwigeze gupfa, ntabwo ruzongera gupfa rero. Ariko hamwe n'abariya riherutse kubona, ndakwibutsa ko hari n'abandi mu bihe byashize, ngira ngo ni muri 2016 bakurikiranye mu biriya bintu. Nabonye abantu hanze, abantu bavuga ubusa, birirwa bavuga ubusa, b'inkora busa kugira ngo babone icyabaramutsa, babone amaramuko, biha kuvuga ko abasilamu, bakabavuga n'amazina. Yego ndavuga uwitwa Matata Joseph, namuvuzeho kuri channel, kuri Rwanda Rugari channel. Matata Joseph ni umuntu ujya wumva akomoka igahini muri Kayonza, ngo arwanya ngo umuco wo kudahana, aba mu Bubiligi, amaze y'imyaka n'imyaniko, ari muri ba bantu ujya wumva birirwa bavuga ubusa, basakuza, Matata naramubwiye n'ubu turi kumwe namubaza, we ninde wakugize ibyo abasilamu bizute? Yari yavuze ko abasilamu, yari yavuze kuri cya kibazo cya rwa rubyiruko, ba bantu b'abasilamu bumvikanye baburana dosiye yo kujya mu mitwe y'iterabwoba, barenga 40, bagera kuri nka 46. Ariko icyagaragaye nanjye mpagazeho kugeza uyu munsi nk'umusilamu, nuko bamwe muri bo byagaragaye banabyiyemereye. Hari nabo yewe navuganye n'ababyeyi babo, harimo abana batanzwe ubuhamya n'ababyeyi babo ku mugaragaro mu misigiti, bavuga ko byabatunguye, ariko baranabyiyemereye. Ntabwo bari bose, hari abarekuwe, bari baketswe, ariko biza kugaragara ko ibyo baketsweho kandi nta kosa inzego z'ubuyobozi, inzego z'umutekano, inzego z'iperereza, inzego z'ubugenzacyaha, inzego zitandukanye mu buyobozi bw'u Rwanda, nta gitangaza kirimo ko kuba baraketswe bagahagarikwa, bagafatwa, bagafungwa, nta gitangaza kirimo. Ariko hejuru y'ibyo u Rwanda rufite ubutabera. Ikibigaragaza ni uko abenshi muri bo bari baketswe, baje kubona ubutabera, bararekurwa, uyu munsi bari mu buzima busanzwe, bari mu mirimo yabo, bari mu miryango yabo. Ariko hari nabo byahamye kubera ko babyiyemereye, bashaka kujya muri za Islamic State, za Al-Shabaab, za ibintu nk'ibyo, barabyiyemereye, ibimenyetso biragaragara, nibo ubwabo babyivugiye, bakavuga amateka yabyo. Ntabwo hano twe turi itangazamakuru, ntabwo turi ubucamanza, ntituri ubugenzacyaha, ntituri ubushinjacyaha, ariko byumvikane neza, ntabwo ndi umuvugizi wa RIB, si ndi umuvugizi w'ubushinjacyaha, si ndi umuvugizi w'inkiko, si ndi umucamanza, si ndi n'umupolisi, ariko byumvikane neza ko niba igihugu gifite icyo bita integrite, integrite, ubudahangarwa, ubwigenge, umutekano wacyo, ubuyobozi, izo nzego zigomba gukora akazi kazo. Binumvikane, kuko hari abo njya numva bavuga ngo kanaka nyine yaketswe nyine. Ubu se twebwe tuvuge ko nk'itangazamakuru twaba tumaze iki? Dufite amakuru ntituyatange, cyane cyane areba cyangwa ajyanye
n'icyo ari cyo cyose cyagirira nabi igihugu. Ndibuka muzehe umugabo witwa Musoni Prote, kandi hashize imyaka myinshi, ngira ngo ni muri 2012, twari mu kiganiro kuri Primature n'abanyamakuru. Icyo gihe yari afite inshingano, yari afite itangazamakuru mu nshingano ze, avuga ati iyo ubonye ibitagenda ntubivuge wanga leta. Ntabwo rero twebwe twanga leta yacu, leta y'u Rwanda iyobowe na nyakubahwa Perezida Kagame, ntabwo tuyanga. Byumvikane neza, mbere yo kuba umusilamu ndi umunyarwanda, mbere yo kuba umusilamu ndi umunyarwanda, na mbere yo kuba umunyamakuru ndi umunyarwanda. Nkunda igihugu cyanjye, abana banjye nabyaye reka bari bo ntangaho urugero, Imana ibibarinde. Umwana wanjye uwo ari we wese Imana imurinde kuba yajya mu bintu nk'ibi cyangwa ibindi ibyo ari byo byose byagirira nabi igihugu. Ariko abaye birashoboka umuntu uri mugari, njye nakwitandukanya nabo, yewe nakwitandukanya nabo. Hari benshi tuzi bafite abana bari muri ibi bintu, babaye no mu nzego z'ubuyobozi, maze iminsi n'ababona babyihunza, ariko ntabwo ari byo. Kwiye kwemera uti naribeshye, yaranshitse. Rero ujya hariya ukabeshya, ntabwo mbavuga, ariko ndabazi. N'ubu abana babo bari muri iyo mitwe y'iterabwoba. Mu ijambo rimwe, ntabwo Isilamu ivuga ubugome, ubugizi bwa, kuko bari abantu barica nabo bakica. Ntabwo Imana, ntabwo Quran, ntabwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nta hanumwe byanditse muri Quran ko umusilamu agomba kujya mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Kubera iki? Nanabisobanuye hano nubwo ntarumenye cyane uhanitse mu rwego rw'idini. Imana ivuga ko n'intumwa yayo igihe uvukije ubuzima ikiremwa muntu, umuntu Imana yaremye, ni kimwe nuko warimbura isi. Kubuza kuvutsa ubuzima, kwica umuntu umwe Imana yaremye, ni kimwe nuko ufatwa nkaho wisha abantu bose Imana yaremye. Ntabwo ari byo rero. Nanasaba buri muntu wese kurwanya iki kintu, batari umusilamu gusa. Jewe niba duturanye, niba Theo Manirakiza wamenye ko hari umusilamu mugenzi wanjye uri muri ibi, uzambwira. Nutabimbwira nawe ntabwo uzaba uri umuntu mwiza. Nkuko turimo kuganira nk'umusilamu, uzabimbwira nk'umusilamu, ntuzabimbwire nk'ubwira RIB, kuko ntabwo ndi RIB, ntabwo ndi umugenzacyaha, ntabwo ndi umushinjacyaha, ntabwo ndi umupolisi, ntabwo ndi umucamanza. Ariko nongere mbisubiremo, uramutse umbwiye utari ko hari mugenzi wawe cyangwa mwene wanyu namenye ko ari mu bintu nk'ibi ngibi, nge zabikurikirana, dufatanye, nibidushobokera tubikumire, cyangwa dutange amakuru bikumirwe ku gihe, atarakora amabi, atarakora amahano. Niko bimeze. Mu basilamu benshi twagiye tuganira muri iyi myaka bashima yuko ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi butigeze buheza abayisilamu. Ndetse mu Rwanda iyo ugiye kureba n'iminsi mikuru y'amadini yose, usanga buri wese yirubahiriza umunsi habagahabwa n'amakonje, ku buryo baba abakristo baba abayisilamu. Oya, bivuge neza uti iyi leta
yasubije uburenganzira abayisilamu Yego. kandi njyewe ndabivuga nk'uko bimeze, urabona ndi mukuru ntabwo ndi ariko umwana. nyuma biriya n'abanyamakomantere ku mbuga nkoranyambaga nyuma yo gutabwa burembe ko bari banavuga bati leta irimo iribasira abayisilamu. Ntabwo ari byo, utaranakomeza icyo kibazo rwose. Ibyo ni uguhirika ikibuye, ibyo ni nka bya bindi by'abirirwa bavuga ubusa. Hari imvugo nzakoresha muri ino minsi kugira ngo mbahe ubutumwa rwose. Utarasoza icyo kibazo Theo, nibyo nakubwiraga nahereyeho nk'ubiri bya Matata avuga ngo abayisilamu ngo kuva FPR yafata ubutegetsi ngo yabashyize imbere, ngo yarabashimye, none ngo irabibasi. Ibyo ni ukurangaza abanyarwanda. Ibyo ni ibintu bakora gusa, babyita tautologie mu gifaransa. Ni ibintu byo kuvuga gusa kuko nibyo bibatunze. Ubu se ko ari kuwa gatanu hari umusigiti mu misigiti yemerewe gukora bijyanye na gahunda za leta zimwe zo mu gihe cyashize zijyanye n'isuku. Imisigiti yose ifunguye mu Rwanda, ubu abasiramu ntabwo bagiye gusara ijuma. Byo ni amagambo, byo ni ubujajwa, byo ni amazimwe. Kambivugire hano kuri iyi kamera kandi muzabitangaza uko mbivuze. Ibyo ni amazimwe mu bujajwa, ni ukujijisha abantu, ni ukugira ngo abantu barangare. Leta yibasira abasiramu ipiki nabo. Muragira ngo tugaruke mu mateka. Abasiramu mu Rwanda ntabwo ni umuvugizi w'abasiramu, ntabwo ni umuvugizi w'umuryango w'abasiramu mu Rwanda. Nyakubahwa Mufti arahari cyangwa undi yaderega kugira ngo akora ubuvugizi mu nshingano z'idini, ariko ngenda bivuga nk'umusiramu. Njya numva hari abari kubona inguriya nkomoka i Kayenzi muri Kamonyi. Mu ntara y'Amajyepfo. Ntabwo nshobora kwibagirwa data akora ibirometero 20 aje kubahiriza imyemerere ye mu gacurabwenge, adashobora kwambara ikanzu n'ingofero. Hiza 30 na kangahe? Kubera iki atarabyemerewe? Itotezwa ry'abasiramu. Abasiramu bafatwa nk'abatutsi, rega nta mpamvu. Wenda muzazimbaho ikindi kiganiro. Njya mbona twagira Mungu Faustin hajya hariya usaziye ubusa akavuga ubusa igihe yahereye imyaka n'imyaniko. Uyu munsi aracyavuga ubusa kangata. Twagira Mungu ejo namubwiye, ariko nejo nzongera mubwira. Sebukwe Kayibanda Gregoire turabizi, turabyibuka. Abantu bazi umuhanda ujya mu majyepfo urenze Bishenyi ibumoso hakurya hari umusigiti. Twagira Mungu yashatse umukobwa Gregoire Kayibanda. Ni umukwe we, ntabwo mwari mubizi. Mwamukiri batose mwagiye mutubaza tukabaha amakuru. Ni umukwe wa Kayibanda Gregoire, ariko ntashobora kuvuga n'umunsi n'umwe. Avuga inkotanyi, ntashobora kuvuga amateka y'inkotanyi uko zabaye inkotanyi, ntashobora kuvuga uko sebukwe yakoraga amadekererwa, amategeko teka, amabwiriza n'amadisikuru yakoraga yibasira abatutsi. Ntashobora kubivuga. Kubijyanye n'abasiramu nibyo nakubwiraga. Ndibuka, turabyibuka, abantu bajya banabimenya. Yigeze kubwira witwa Harerimana Gaspard, wari minisitiri w'uburezi, wakomokaga ku Rugarika hariya Kigese. Kayibanda Gregoire muri 63 na 4 ngo uriya musigiti sinzogera kuwusanga hano. Uriya musigiti ni ingaruka intasi nzasange ugihari n'ubura cyahari. Ntabwo ushobora kuzimya urumuri Imana yakije cyangwa yacanye. Uyu munsi rero ndakubwira ngo abasiramu baratotejwe. Nta tandukaniro ry'itotezwa ry'abasiramu n'abatutsi muri uru Rwanda kugera ku itariki ya 19
z'ukwa karindwi mu 1994 u Rwanda rumaze kubohorwa, leta y'ubumwe bw'abanyarwanda irahira hano Nyamirambo kuri stade regional. Ibi rero ntibakadutoneke. Ikindi ntabwo bivuga ko abasilamu batijanditse mu mahano yabaye mu Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi. Hari n'abakatiwe burundu, cyo turabizi. Ariko ibyo bitandukanye n'umuryango mugari w'abasilamu mu Rwanda uyu munsi utuje, ufite uburenganzira busesuye nk'abandi banyarwanda, abasilamu badahezwa, abasilamu basubijwe uburenganzira bwabo, abasilamu bariho mu bwisanzure mu mutekano usesuye, imyemerere yabo. Mbabwira abasilamu, nge nabaye umusirikare ku butegetsi bwa Habyarimana, ibyo mbivuga buri munsi. Umusirikare twari dufite wari ukomeye, witwa ko yari akomeye, yari Premier Serge. Abwo abazi igisirikare barabyumva. Ibaze dufite abajenero, Afande Mubaraka Muganga, dufite abajenero, dufite abakoloneli, dufite nta musilamu wigeze aba umuyobozi, aba minisitiri, aba burugumesitiri, aba secrétaire d'etat bigeze kubaho, aba perefe. Uyu munsi urambwira urajya hari ukavuga ubusa ngo uravugira abasilamu, ubatuzi wowe, uratuvugira uratuzi wowe. Nitwe turiyizi abasilamu bari mu mabi. Ntabwo abasilamu ari umuryango w'abamarayika, ntabwo ari itorero ry'abamarayika. Oya musilamu umwe nk'abo ngabo nanjye nawe wabonyereka miliyoni zikabakaba ebyiri z'abasilamu, hari n'abajya badupfobya. Ubu twabaye benshi kubera ubwisanzure twahawe, idini yarayobotswe, ntabwo tukiri ba nyamuke. Hanyuma Asuma, wigeze kuvuga uti umwana wanjye yaramutse agiye mu mitwe y'iterabwoba, simwifuriza ko navuze ko utabimwifuriza, Imana ibimurinde. Ntabwo namushyigikira, ariko se n'ubuhe butumwa uha abandi babyeyi, indi miryango ishobora kuba ifite abantu babo bajya mu ibyo bikorwa by'iterabwoba? Ubutumwa bwa mbere ndabuha ubuyobozi bukuru, ubuyobozi mu nzego zitandukanye mpereye hejuru, nubwo ntirengagije yuko buticaye, ariko reka nshimangire message ku buyobozi bukuru bw'umuryango w'Abisilamu mu Rwanda na structure n'inzego z'umuryango uko zubatse, guhaguruka bakongera, nta guceceka, nta kurangara, nta gusinzira. Muri make turugarijwe, umuryango w'Abisilamu mu Rwanda urugarijwe. Ni kimwe n'uko umwana mu rugo rwawe yava mu bana 8 ari umwe akajya mu bintu bitari byiza. Icyo gihe famille, societe, urugo ruba rwugarijwe. Niyo mpamvu rero mbwira umuryango w'Abisilamu mu Rwanda, ndabizi neza ko baticaye, ariko reka mbishimangire. Mobilisation, ubukangurambaga, habeho gahunda zidasanzwe. Ibi bintu twabiheruka muri 2016. Ubwo bigarutse rero, nubwo nzi neza ko ubuyobozi mu nzego z'umuryango batigeze bicara, ariko ngira ngo barabona yuko byongeye, ntabwo mvuga ngo byongeye gukorwa, byongeye kuvugwa. Bari abantu nge simbaza. Ubwo rero twese nk'Abayisilamu, kuko mwambarije nk'umuyisilamu, buri wese ube umugore, ube umugabo, ube umwana, ube imamu, ube mamuma, ube upfa kubura umusilamu, nyamuna ndatanga ubutumwa buvuga ngo niba ubona umwana yahindutse, hari imico yatangiye, hari imico yahindutse, kurikiranira hafi. Ababyeyi, ibi twumva muri kino gihe ngo ababyeyi ni busy. Yewe nk'umusilamu ndashishikariza ababyeyi, kuko nzi ko
Ukwezi TV ni televiziyo irebwa n'abantu benshi. Mama, papa, baba kanaka, mama kanaka, nyamuna nimukurikirana abana banyu. Ibi ndabihera ku mugabo umwe sindi umuvuga izina wari n'umucuruzi hano mu mujyi wa Kigali. Yakangutse umwana we w'umukobwa yaragiye muri biriya bintu. Biramuyobera we na nyina w'uwo mwana. Birabayobera pe. Mwana ndamuzi nza amazina ye n'ababyeyi be ndabaza. Byarabahangayikishije cyane. So ntabwo rero dukwiye guhangayika. Ndababwiye ngo ndabasaba ndabashishikariza gukumira mbere yo gutabara. Leta, inzego z'umutekano nta butumwa nziha kuko uretse ko ndi umunyarwanda, nta mpamvu ndabizi ko zihora amaso, ariko ubutumwa naziha nuko njyewe nk'umusiramu nagukeka bagukeka bakakumbwira kuri muri biriya bintu rwose ndizera inzego z'umutekano, genzacyaha, ubushinjacyaha, polisi, yewe ndanabishishikariza n'umuryango uwanjye wese, inshuti yanjye, umwana wanjye, umugore wanjye, abo tuvuka nabo dufitanye amasano, abaturanyi banjye, inshuti zanjye, bagenzi banjye. Twitwa ba mamuma no kuvuga ngo abayoborwa. Kwa kundi mubona dusenga ku mirongo naho ntuye, ndabashishikariza gutanga amakuru igihe kabeho nubwo byaba atari byo ubikeka, kuko n'inzego z'ubugenzacyaha ziba zikeka, ubushinjacyaha buba bukeka kuza kugera umucamanza amuhamije. Ntabwo ngira ipfunwe buri gihe ndabivuga ngi nizi gipolisi rwose. Principe no kuvuga ngo ni ubonye amakuru ntabwo bikureba kumenya ko ari ukuri cyangwa atari ukuri, yatangiye abo bireba bikorera akazi kabo. Ngo ubutumwa hanyuma umuntu udukurikiye ashaka kuvuga ngo ibi bintu ntabwo byangiza cyangwa se bikumira abandi bantu bo mu matorero yandi atandukanye bashaka kuba abasilamu, bavuga bati bikaba byatuma n'umubyeyi wumvise umwana wabaye umuyisilamu akavuga ati karabaye. Ntabwo ari byo, kubera ko wenda ibyo ntitwabivuzeho, byabiri ngombwa ko dufata umwanya munini kugira ngo tuvuge ku busilamu n'abasilamu, kandi ngiye ubivuga nkaba ndi n'umusilamu, ariko reka nibutse yuko biya bikorwa by'ubugizi bwa nabi bitabamo abasilamu gusa, ntabwo bibamo abasilamu gusa nabo mu madi. Ese ubundi asoma tujya dukunda kuvuga yuko urubyiruko rw'ubu mu birwangiza harimo ibintu by'iterambere. Ntabwo ubona iterambere kubisera baye umudugudu, kuba umuntu uri mu biryo Nyamirambo ashobora kurara amenye ibyabereye Tel Aviv, akaramenye ibyabereye Istanbul, akaramenye ibyabereye mu Buhinde, nta ruhare ubona bigira mu gukuza biriya cyane rwose. Kandi n'ubundi abangabo bafatwa barimo n'umwana nakubwiye umukobwa nirinze kuvuga amazina, mu buhamya bwatanzwe n'ababyeyi be harimo ko bicuraga saa 8 bagasanga umwana ari kuri computer, ari kuri laptop, ari mariga ikoranabuhanga. Ari nayo mpamvu tushishikariza ababyeyi kugenzura cyane abana babo, cyane kuburi ibi ngibi twirirwamo by'ababyeyi tugataha tunaniwe. Ndasaba ababyeyi rwose guhindura gahunda, kajya ugerageza gutaha kare kandi ugakora ku buryo nibura uri bwicure saa 8 z'ijoro, noneho ukareba mu nzu ko abana baryamye, kuko byagaragaye yuko ibi byose byakorwaga mu gicuku ababyeyi basinziriye. Uhazar cyangwa ku mpamvu runaka nk'umumama akabyuka agiye
kwiherera cyangwa umupapa agasanga mu cyumba cy'umwana we itara riraka, yamureba agasanga ari ku mashini, ari kuri laptop. Ubu butumwa ndabutanze. Wari uvuze uti ikoranabuhanga ku rugero rwa 99% niryo ritiza umurindi ibi bintu. Ibi bibi iki ni icyorezo cyugarije isi. Niyo mpamvu rero abantu nta mpamvu ihari yo kurangara cyangwa gusinzira. Tugomba kuba maso, cyane cyane ababyeyi, mu bana bacu, mu bana banyu, mu bana babo. Turugarijwe. Wambaza uti none se wowe bimeze gute? Iwanjye nyine nuko nguko. Urabikurikirana? Njyewe nijoro ntabwo nasinziriye, ariko narindi mu bindi. Ntabwo abana banjye, ntabwo ndabasengera, ndabasabira, mbasabira buri munsi. Hari n'umuntu umwe yigeze kumbaza, umwana wanjye yarari hanze yiga kandi muri biriya bihugu by'Abarabu, aturiya mwana wawe ntabwo azajya muri biriya bintu. Ndamubwira nti naramureze uriya mwana wanjye naramureze, ntashobora. Kandi niko byagenze, amaze imyaka 7 hanze yiga. Yaragarutse, turi kumwe, nta kibazo, rwose. Yabaye umumenyi, afite masters mu bumenyi butandukanye, amategeko y'idini, amategeko. Nayo mpamvu nyine yatinze. Asuma, ndumva twaganira ibintu byinshi bitandukanye, ababyeyi bakuyemo ubutumwa, ndetse n'abayaga nk'uko wabivuze bashaka kuyobya abantu, nabo bumvise yuko wabakebuye. Iyo bakebuye ubwo unakebuye nabo bashukwaga kugira ngo babe maso. Ndumva nagushimira kuri ibi bitekerezo. Akoze cyane, ndetse wasangije abakurikiye Ukwezi TV rwose. Nkanashimira abadukurikiye nabo. Yego. Komeza baduhe n'ibitekerezo n'inyunganizi. Byumvikane neza ko aba bantu ni ku giti cyabo. Ntabwo ushobora kuvuga ngo miliyoni hafi 2 z'abayisilamu mu Rwanda ngo havuyemo abantu 5-6 ku nyungu zabo n'ibishuko. Nubwo wenda twazagera no ku yindi ntara yo kuvuga ngo ariko babiterwa n'iki, tukabona impamvu zitandukanye, ariko kabone n'ubwo waba waburaye cyangwa uri umukene, ntabwo biguha, ntabwo ari impamvu yo kugira ngo ujye mu bikorwa byo kugira nabi. Isilamu ni idini y'amahoro. Isilamu ni idini y'amahoro. Kwitiranya ibingibi na jihad, intambara ntagatifu, wapi? No, sindi umushehe, sinagize amahirwe yo kwiga idini, ariko icyo nzi nemera mpagazeho, jihad barayize. Ninde wabwiye ko intumwa y'Imana yavuze ngo uzagende wiyahureze, witurikirizeho igisasu, uritura umusozi, utwika imodoka, ahubwo ari naho nsoreza. Ndababwiye, mburiye ababyeyi b'abasilamu, mburiye abana, urubyiruko rwa Kisilamu, ntabwo ari muri rusange, kuko urubyiruko muri rusange rwa Kisilamu rwitwaye neza, ubu umukobwa, ubu umuhungu. Ibyo bigira, dore ko by'akoranabuhanga wavugaga, bareba ababyeyi babo mu bwonko. Rwose njyewe ninkumenya, ndagusaba wa mwana, wa musore, wa mukobwa, woge magazi, ntabwo amazi akiri yayandi. Ibi ngibi ngo bikiri, hari igihe bizahinduka, kuko buri gihe n'ubu rekana nabivugira ahangaha, nta mwicanyi ukwiye kugenda ngo yidegembye. Nubwo ngo mu Rwanda amategeko yaho yavanyemo igihano cy'urupfu, abirirwa batwigisha demokarasi bakivanyeho. Mbavuge abanyamerika si bo birirwa batwigisha demokarasi. Banyunga abantu bangahe buri gihe, banyunga abantu bangahe, ariko nibo baza kutwigisha demokarasi. Ariko ikivamo nuko umuntu areba undi akatinya kumuvutsa ubuzima.
ni nabyo biba. Hari ibihugu bigendera ariko bitandukanye n'ibi twavuze ku mategeko ya sharia. Ntabwo ushobora gutinyuka gukomeretsa umuntu, mukomeretsa akaboko nawe bagukomeretse, umwice bakwice. Impamvu bigira ibi ngibi ni uko mu Rwanda uribaza umuntu akajya hariya akavuga ngo twari dufite gahunda izi n'izi, umuntu ukajya hariya ukamwihorera. Muri uru Rwanda muzaze mbaho ikiganiro nk'ubutumwa leta. Urakoze cyane Asumani, naho ubutaha. Murakoze cyane namwe.